Hari ibice bitatu byo muri Bibiliya umukristo wese yagombye kwiga attentively, yitonze. Icyambere ni iki ngiki cyo muri Matayo kuva ku gice cya 5 kugeza ku gice cya 7, 5, 6, 7. Icya kabiri ni Yohana kuva ku gice cya 12 kugeza ku cya 18. Icya gatatu ni Matayo 18. Ibyo bice bitatu ubyize neza witonze bishobora guhindura ubuzima bwawe. Kubera iki? Matayo 5, 6, 7 iduha icyo nita amahame y'ubwami bw'Imana, imyitwarire, imico y'umukristo ukwiriye kwitwa iryo zina. Noneho Matayo 18 ikatubwira uko tugomba kubana mu isi ibamo ibibazo, kuko wabishaka utabishaka iyi si turimo izabamo conflicts, izabamo amakimbirane, izabamo kugongana. Kumenya rero gukemura amakimbirane nk'uko Yesu yatwigishije niyo ntambwe ya mbere yo kubaho uko Imana ishaka, kuko amakimbirane yo azabaho. Na Yesu arabivuga ngo ibisitaza ntibizabura kuba, ariko azabona ishyano uwo muntu uzana ibisitaza. Ariko nyuma akavuga ati nibiramuka binaje muzitware mutya, mwene so nagukosereza ujye umushaka umubwire ibyo yagukoshereje. Nakunanira umushyira imbere y'abagabo babiri, nabananira mumushyira imbere y'itorero, nabananira mumufate nk'umupagani. Ariko kenshi twebwe siko tubigenza. Iyo ugiranye ikibazo n'umuntu urabanza ukamufata nk'umupagani, wamara kumufata nk'umupagani ukabibwira itorero, bikazamugaruka batari wowe bimubwiye ahubwo abibwiwe n'abandi. Ariko ubundi siko Yesu yateganije ibibazo bigomba gukemuka. Hanyuma ikindi gice nababwiraga ni Yohana kuva kuri 13, 12 kugeza kuri 18, ariko cyane cyane 13, 14, 15, 16, 17. Ubundi iyo witegereje neza ubutumwa bwiza bwa Yohana bugizwe n'ibice 21, ariko kimwe cya gatatu cyose cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana, chapters 7 zose kuri 21 zivuga ku masaha 6 ya nyuma ya Yesu. Kubera iki? Nizo zikubiyemo iby'ingenzi buri mukristo wese yagombye kwitaho. Niho Yesu atanga itegeko ryo gukundana, ni naho Yesu atanga inyigisho zirambuye ku Mwuka Wera, niho Yesu atanga inyigisho zirambuye ku kuguma muri Yesu no kwera imbuto nyinshi. Muri icyo gice cya Yohana